basanga bo vene basabye nyine friend request uyu yararimo bari batonze ariko daza ko mu bantu batanu umuntu umuntu wambaye ishati y'icyatsi ariko ari ugaragara muri abantu batanu ndakanda niwe nemereye bwa mbere abandi ndambemerera nyuma cyangoye nta bushobozi mfite arambwiye ati se nkwishurira ishuri ntabwo si umuntu utanze nta ni tuvuganye iminsi icyumweru niba atari iminsi itanu ngo agiye kunyishurira ishuri mfite nagejeje saa kumi n'imwe nkiri ku mupaka inzara yarandiye amabere aragenda umwana akonka igituza inzara irandi ukuza inzara y'umuntu wonsa irandya koko twahuye gutyo tumaze ukwezi kumwe tuvugana mva yaba banyweye kuri boda ntibanze yaba ubonye kure simuzi nuko byarangiye mfata decision yo kubana nawe ubwo nahise ndara gutyo Oh yes. Yego. Papa umwana aravuga atariko fata amafaranga ugurira umwana juice. Kumukuri. Eh kugashopa gutyo batambuka bari ku muhanda. Ndaje amuhu aha se umwana umwana ndi nawe ajya kugura ya juice koko aje asanga. Ndi yafashe moto yagi. No. Ibyo byiza cyane kuri mwese budukurikiye mwese mukurikira Hoze TV show mbaye ikaze cyane mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi mbifurije amahoro y'Imana aho muherereye hose gahunda zanyu zose murimo nyagasani akomeze azibemo mbaye ikaze rero kupe nziza cyane tujye kuganira murakoze buri beza koko murakoze cyane mubwiye imyaka mumaze numva tumiwe oya gase ibyo ni icumi imyaka icumi mugifite ubwiza uko kandi nkaho nta cyabaye ntabeshye ntabwo nari nzi ko mugeze iyo myaka koko se numvaga numvaga umaze nk'ibiri amayange iyo ni mashya haje mu by'amashuri ni imyaka icumi iyo bene data bagiye kwiga n'abandi noneho byari birakomeye wow mbaye ikaze cyane rero kuri positive show murakoze cyane nishimiye cyane kubakira mwambaye neza murasa neza Non è vero che si tratta di una cosa. Non è vero che si tratta di una cosa. Non è vero che si tratta di una cosa. Non è vero che si tratta di una cosa. Non è vero che si tratta di una cosa. Non è uyoboye iki kiganiro hari icyo ndi bwigiremo kuko barambita mu rugo hanyuma kandi n'abandi badukurikiye nabo nizeye yuko biri buze kuza kubaryohera mbere yuko ninjira mu kiganiro neza nyirizina kugira ngo mbanze mwibwira abantu badukurikiye muri aka kanya hari abababonye ahandi ariko hariho n'ababonye ku nshuro ya mbere ok nitwa mbonyi ema arabaze ema arabaze mbonyi ariko iyo tuvuze mbonyi riba rihinnye ni mbonyi umukunzi yego mbonyi umukunzi ariko kubera nyine utajya guhamagara buri rambure bavuga mbonyi nanjye banyita irakoze nise nkaba abenshi bazi ko baca ari Burundi ubwo bajya bumva mvuga ngo ikinyarwanda cyinshi ngo ntabwo ndi umurundikazi ariko ndi umurundikazi abarundikazi baba ari ibyuki n'abanyarwandakazi baba muri beza ngo nyina mwise mbaye ikaze cyane kuri positive show nishimiye cyane kubakira kuko kandi narayikunze narayibabwiye nizera yuko n'abakunzi ba positive show nabo bari buze kuza kwikunda kubakunda natwe turabishimiye mbonyi na Elise mwahuye ryari Oh, 2014. 2014. Ni bwo bwa mbere mwahuye. Ni nubwo kubonana amaso. Kubonana amaso kandi twahuye tariki. Tariki enye z'ukwa 11 2014. Ni bwo twahuye.
bivuze ngo ko guhura niko kujya kubana ariko oya ntabwo twari tuzi ofete ishuri yayo ufite kwari ni somo iraryoshye ira mbese ufite ibintu byinshi cyane byiza reka tutangire aho byatangiye mwamenyanye umuti ubwo ntigiye utere umupira mu kibuga ngiye utangira okay sa ngiye utangira okay sa nakuvuga ngo nyine nkuko abenshi baturebye ku isimbi iwacu ni Burundi abatuvukana iwacu turi abana batanu iwacu kaba ari ngiye muhererezi ariko nge nk'ikiga secondaire nk'igitangira ishuri ubwo bya secondaire naje gutekwa enda nirwindwa ni n'umuhungu nawe nyine yigaga university nza kubyara uri kumva nyine nari mbyari iwacu ndabyara mba muri ubwo buzima nyine nk'umuntu wese wabyari iwabo ko nyine ababize nyine bahita babyumva ariko iwacu aho nabyariye ni ahantu bita Ingozi abantu bazi Burundi barahita bahumva Ingozi nk'iwacu ni naho nabyariye umwana nyine Ingozi ndahaba ubuzima buranga mbaho nabi ariko nyine nkaba nari mfite mukuru wanjye uba ahantu bita mu Kirundo aravuga ati we ngwino iwanjye mu rugo nanjye ngiye kubyara ubwo nari mfite akana k'amezi icyenda ngiye kubyara ngwino umfashe imirimo mu rugo ubwo ni unyaramire muri make ndaza nza mu Kirundo na wa mwana nyine ariko amaze kubyara amaze amezi abiri abyaye yarambwiye ati rero ngiye mu kazi dore ngusigiye umwana mutoyi ndashaka kujya menya amakuru y'umwana angura agatelefone ka tekino kari gafite ibara ku ruhande ritukura ka tekino ego niko yanguriye ndagatunganye narako guhamagara ariko najye ndeba nkabona handitsemo ngo Facebook hagase ko hano hantu mba mfite irungu wafunguza Facebook mbaza abandi bana nyine twari duturanye hafi aho biga za secondaire navuga ati baba bazi ibintu byinshi ndababwiye ati mwa ndangiye umuntu wamfungurira mu Facebook hano ndayifunguza maze ubwo nyine nashizeho hagafoto nibuka hari hari agafoto nambaye agashati k'agatiya karimo amabara ya orange n'umukara n'ipantaro ariko ipantaro ntiyagaragaraga agashati mfite agasatsi k'akanaturere nanutse agafoto ngashyiraho ndangije abantu basabye ubushuti nagiraga ntibageraga no muri venti nibwo nari nkijyaho bake nibwashize ukwezi nigiyeho Facebook abantu batanu bansabye ubushuti basanga abo veni bansabye nyine friend request uyu yararimo bari batonze ariko ndaza kukwereka ifoto ye yampuje nawe yari iri kuri profile ye ya foto mbona mu bantu batanu mbona umuntu wambaye ishati y'icyatsi ariko ari ugaragara muri abantu batanu ndakanda niwe nemereye bwa mbere abandi mbemerera nyuma aranyandikira ati ngize amahirwe kuba unyemereye ubushuti sawa ndamubwira ati nta kibazo atangira gucatinga bisanzwe nyine bya bindi ugasanga mu mamesaje haje bite ukamusubiza ni sawa arangije arambaza ati se wiga hehe siniga kubera ko utiga ndamubwira ati nge nabyariye iwacu ariko sindabo sinta gusubira ku ishuri biracyangoye nta bushobozi mfite arambwira ati se nk'ishuri rishuri hagasi umuntu utanze nta ni tuvuganye iminsi icyumweru niyo ateye iminsi itanu ngo agiye kunyishyurira ishuri
uyu muntu bite arongera arabimbaza ariko washaka ishuri nangije ndamubwira ati rero ishuri niba wemeye kuri nyishurire ariko byasaba ngo unyishurire n'umukozi kandi uwo mukozi ndamuzana mu rugo kwa Grand Sere ni ikibazo uyarangije arambwira ati sawa ariko nankangira kwibaza umuntu ushaka kumfasha tanzi bimeze bite nange nyine nabona uyu munsi atanyandikiye nange nkamwandikira nshaka kumumenyaho byinshi nkatuza nkagenda gake arambwira ati se njewe ndumva nshaka kugufasha ariko basi reka nzaze nkurebe ntamubwira ati njewe nzaze ndebe nta kibazo ese ninza nzashikira hehe hoteli zaho bimeze bite ndamubwira ati rero hoteli zaho nagenda nkakubariza kumva mba kwa mukuru wanjye mfite na wa mwana mukuru mfite na wa mwana mutoyo mukuru wanjye asigira ndera ndavuga sawa ariko kwa mukuru wanjye habaga ari n'abakozi ariko hari n'abakozi nyine tumenyeranye aho ngaho ndamubwira tuzaze ndebe ariko arambwira ati genda ushakire hoteli mva mu rugo nsiga wa mwana wanjye nsiga na wa wundi wa murumuna wanjye njya gushaka hoteli ubwo ngiye gushaka iyo uyu azaza kundeba ashikiremo nkikigenda umugabo wa mukuru wanjye kwa yacuruzaga piyese z'imodoka hari zo yabikaga mu rugo asanga nagiye simpari arangije aravuga ageze mu rugo abaza abakozi tenisi agiye hehe ntago tubizi ndagenda nshaka hoteli ndababwira ati uwo muntu azishyura hari mumbabare ntimuyitange bari abantu rero bamaze kumenya muri iyo karitsiye baravuze nta kibazo ubwo naragarutse nsanga mukuru wanjye yatashye yataye akazi umugabo we yaje nyine ibibinduru barantuka ati wowe ugiye kongera kubyara umwana wa kabiri baraguterera hano bintu nk'ibyo nangije nange niba ari umujinya niba ari imana simbizi ndabwiye ati mu mpete ikintu igendere mva hangaha ndabona ndakora ibyo nkora byose ndabona ntabwo mubibona bampaye 10,000 by'amarundi ndayafata habe no kuvuga ngo nyareke abakozi baratangira bakajya bambwira ngo nise saba imbabazi urajya hehe n'uyu mwana ndangije nagiye nifatira ka gatelefone kanjye n'amafoto ntiyagaragara ifoto yabonaga wagira ngo bamenye hifu ntiyakagaragaraga ndagenda aho kugira ngo ari imyotsi ntabwo kagaragaraga ndangije uwo munsi biba nari nafuze imyenda yuzuye umugozi bitose ubwo baranyirukanye ngo nasize urugo ndagiye ariko nari nagiye gushakira hoteli uyu ntabyo bazi ntabwo bazi ko hari umuntu turi kuvugana ariko ubu yaratangiye ubwo yaravuze ati dutangiye gusa nk'abakundana aravuga ati rero reka nze rekaze andebe nagiye kumushakira rogi dutangiye gukundana birangije mu gitondo nahise mwandikira iryo joro mubwira uko bigenze arambwira ati urabona basi kuko nahise mubwira ati ngiye kujya Ingozi aho hantu kandi ngiye ntuzongera kumbona wikwiriguza igumireyo uhagaza akimara kumbwira ko agiye Ingozi akimara kumbwira ko agiye Ingozi urumva wari utangiye gukunda none mupanze igihe uzajya kumureba urumva nk'umuntu wabaga kwa mukuru we kwa mukuru we ntibari banze urumva ntabwo nari kugenda gutya ngo nkwe hejuru y'abantu batanzi batazi epfo na ruguru kubinyerekeyeho niyo mpamvu byabaye ngombwa ndambwira rero sasa shaka ahantu ufata narara hoteli zaho ngaho zikodeshwa gute yarambwira ibiciro maze kubimbwira ndambwira genda ufate hoteli njyewe nzaza nishyure sawa
noneho urumva twa dufitenye gahunda niba ari abantu bari bari in touch nitwe kandi nta urabona undi amaso ku maso nta nurahamagara undi gutye mu yumve voice call ye byari kwandika kwandika gusa uzi niba navuka koye noneho ndeba gusa udufoto ambiye ko agiye yambwiye ijambo numva nanye ngize ngize ikibazo yarambwiye ngo rero ngiye kujya ingozi urugendo rwawe rukansoring bikwirirwa uza utazaza wagera hanga wambura kujya muri babakobwa bakumbuga nkoranyambaga babeshya cyangwa se bihita batari bo nicyo cyahise gituma shaka kumenya uwo muntu koko wanze konza nashatse kwishyurira ishuri akanga kandi atiga hari irindi jambo rikomeye yambwiye narambwiye ngo uko ndeba kuri iyo foto ntugire ngo ni foto tandeba ngo gunye expecting ibindi bintu birenze ni foto ndi umuntu usanzwe ambwira ngo niyo haba turayitwegamiye ku giti turi kumwe bwacye urumva nuko neze nahise njya kugura airtime nibwo bwa mbere narije guhamagara hanze y'igihugu ngura airtime niba yari igihumbi ndumva twanavuganye akanya gato ndamubwira niye nise yego ngwino ku murongo tuganire noneho numva ijwi rye nibwo bwa mbere nari numvise ijwi rye nawe nibwo bwa ariko ariko nubundi tukireba amafoto tutarahura gushya nuko nyene birangije uguri kumva mu gitondo umukuru wanjye agiye ku kazi nyene ngimwe by'ubuvandimwe aravuga ati rero ngiye ku kazi utegereze nze nkuherekeze ubwo ni nko kumperekeza muri gare ubwo ntege amaze kugenda ngewe mbwira umukozi twari inshuti bimwe by'abantu babana mu rugo ndagiye ngiye mu Rwanda kandi ntagire ubwo kagamije gupanga niko ngiye kumureba urugendo rwo kugira ngo zigweru yindutse imara kumuhamagara naramubwiye ngo njya kumurongo niba ari wowe uriya tujye tuvugana ntugira ahujya ngwino ahubwo duhure wowe ahubwo we ngwino uze undebe ubwo ari witegwe ibyo guhita umwakira mu rugo ubwo ibyo bindi byose byaje nyuma uko mubonye tumaze kuganira noneho njye mfata ya myenda itose ndayipakira wa mukozi wabo aramfasha araterera ikivarisi ko nari mpetse na wa mwana mutoya yari munsi yuriye ndangije ndamuheka turagenda aje guhura n'umuntu atarabona tanazi genda ahubwo uvuga ngo navuga niba ari imana kuko nkunda kubivuga wa mwana nabyariye iwacu yaba atari yanditse sinari kumucana ku mupaka ariko yari yanditse kandi ahantu narindi mu kirundo niho nari maze insomene mfashe ID yaho kandi ID yaho niyo kumupaka yari kuri boda urambuka yebyegeranye urambuka ukoresheje iriya ntuze nibwo nari nkiyifata ibyo byabaye maze iminsi 3 nyifashe ubwo uri kumva yaba ntari mfite iyo ranga muntu yawe uyu ntitwari guhura ariko nibwo nkiyifata iyo kese baye ari bwo nkiyifata ndagenda ngera kuri boda ako rero kwangiye ahantu namenyereye nafashe agatagisi karaho kageza abantu ku mupaka kumbe nge nari gufata imodoka ahubwo inkuraho ingeza ku mupaka nkagongesha nkayisubiramo nkazi Kigali ndahagera nahageza ari saa 3 saa 4 za mu gitondo kwa mukwanya nibwo aragenda ukaze nange mfatiraho ndagenda gera ku mupaka abapolisi barambira se dada kuri hano bite hagati ngiye Kigali none se hano haba imodoka Yesu ndavuga ndabigenza gute ahubwo wowe subira inyuma ugende ukagira nta amafaranga mfite nagejeje saa 11 nkiri ku mupaka inzara yarandiye amabere aragenda umwana konka igituzi inzara irandi kuzi inzara y'umuntu wonsa irandi yakoko iranja kweli
ariko muri cya gitondo hakaba hari abasaza bava iburu ikigari bakaza kugura za amusteri hajya ne bazitaga ngo ninde zitanwa ni mutunzi kazi inziri ya amusteri inziri ya amusteri ndende izo babaje kugura ariko ari abino muri kigari kumbe bambonye mu gitondo saa 10 n'imwe imvura iri kugwa abapolisi akumbira ati twe turagiye hano nta hantu wabona narara urasubira inyuma ndasubira hehe ubwo uri kumva nageze ku mupaka ubwo yabyo telefone yange yavuye ane yavuyeho uyu nawe doreka kuvugana ntibazi ko naje ntibazi ko nabiretse doreka tuvugana amubwira ngo ndi gupakira kuko naramwandikiye ndamubwira ati ndi gupakira ndahagurutse ngiye kuza ubwo naho ikiganiro cyacu nawe cyanyuma cyari cyarangiriye ngera rero ku mupaka arambwira nimugoroba ntago twakubonye hano mu gitondo yego umupolisi wari uraho umwana mwamufashije kuva mu gitondo ko ari hano amuhaye rifute abasaza ati ngwino tugende bari batatu ako njya mbabara mana we banza ari kubera icyo gihe nari gatoyi ubwiso bwaravuye ubugufuka bwaravuyeyo banza barabona ikiganiro baranakibonye kwa Sabe ntibanami yari stress n'umunaniro ntabwo arokora ariko nimero yabo barayimpaye narayibuze bankoreye bitangaza n'ukuri baranshize mu motoka baranzana ariko bose batuye Kicukiro njyewe ngiye muri Nyabugogo ubwo si bo gahunda mufitanye ni Nyabugogo bo baragera baragarukira Kicukiro abo basaza ubwo uri kumva babira bangonga ko bari bungeza aho ngiye Kigali simyize ariko barambajije ngo ugiye he ntagangiye kuya musaza wanjye none suza haba yambwiye ngo ningera muri Kigali mumvugishe sawa aranga kumbaza byinshi ko nta namagambo yo kuvuga nari mfite nubwoba ahantu ntazi ariko muri rwa rugendo rwanjye tagira noza kubaza mwese natekereza iki abantu mukurikira Rose nimubone iki kiganiro mu muhanda sinigeze ntekereza ko nahura n'ikirara cyangwa ngo ngende mpure n'umugabo sanga yifitiye undi mugore cyangwa ari ushaka kumbeshya muri ibyo byose nari meze nkaho ndi proud ibyo ndimo kandi ntago narinde nawo hafi uno muntu giye kureba wagira ngo n'umuntu umuntu wagiraga ngo ngiye kureba ahubwo neza umuntu nziranye nawe nzi kandi simuze babasaza baranguriye biswi iriya ya karabo tugeze Kicukiro barangije baraparika baratangira avuga ati ese uyu mwana twageze Kicukiro baramuhamagara uyu nimero ye narayitanze aramuhamagara baramubwira ati umuntu tukuzaniye biragenda bite uyu arababwira ahantu hari ati muramugeza Nyabugogo kandi bageze Kicukiro bageze Kicukiro babasaza aravuga se biragenda bite bari yaranja bose umwese agenda geriwe mu rugo nyine muri Kicukiro umwe ashira mu modoka mutiza imodoka bamukomezanya Nyabugogo we umwe aranzana abandi yagenda basiga mu ngo babiri bankomezanya Nyabugogo Kigali rero njya mbwira uyu ngo nkunda Kigali ya ninjoro buriya singe ko bashya nkunda Kigali ya ninjoro kuko umunsi nza bwahise bwatwire kumva navuye kuri boda saa 10 n'imwe naje nageze ino aribwo bwa mbere ndebye Kigali ranakuru ninjoro amatara nkajya ngira ngo akajya mbwira uwo musaza ese urarebe ni kuri ha matara arasega ndi kuri ha matara ariko na n'uyu munsi hari igihe ninjoro mbyuka nkajya hanze kwa hantu dutuye nyine tureba amatara hariya za Kimironko n'injoro akajya mvuga Kigali we ntabwo napfa mwihagi wa musaza yangeje Nyabugogo kuri iyi sitasiyo iri imbere ya Equity ya Kobire dore ngo tumuhamagare twumve telefone ntayiriho ubwo ntiruye ka kana muri Nyabugogo meze gutya ariko ibaze umuntu ugushaka umwana w'amezi 9 amezi 8 bayinera bayinyarira suwe Roza amahirwe yagize nabonye telefone yanjye igiye kuzima fitama nimero yanjye mushiki wanjye ndambwira telefone yangiye kunzimana muhamagara uyu muntu muze kuba intake hanyuma
Jewe telefone aho iza kuzimira nibwo muramwamaze kuba communicated hagati mwakoze communication yanyu hagati yawe yanyu nawe mukomeze kuba in touch ndaza kubasanga niyo chance yagize kuko wa musaza tukigera muri nyene nyabugogo yarayihamagaye mushe ntayiriho arandeba nahe ndamureba arangije agira ngo telefone ntayiri no nanye ndamure arambye ati rero telefone ye niko ubwo ari kumva mushikira nari mu nzira ntarangeraho telefone niko meze tariho ariko ibintu byanyu byose byari biri mu Imana ndagufatira roge hano turufite nimero ye nishyure byose uharare mu gitondo ndaza nongere nkubaze ko wamubonye nawe ntanze ukumva yaba banyuye kuri boda ibanze yabonye kuri simuzi ubwo rero hashize akanya numva umuntu nturutse inyuma w'umukobwa ngo yeni ndahindukira nze mu izina ninde muri uyu mujya hano na nane ubwo muze uwo musaza yari yagiye bari bakiye yanze kunsiga eh yanze kunsiga kandi numva kuri telefone imaze kuvaho muri kwakubwira mushiki weti nahise nohereza umuntu vuba kandi ukumva iyo misi twavuganaga n'uyu wumve ngo nge uyu kwahuye gutyo tumaze ukwezi kumwe tuvugana kuko nge namenyanye nawe mu kwa cyenda kurangira ducatinga mu kwa 11 kwa 10 kose duhura kurengeza kwa 11 ubwo ni ukwezi kumwe byose birakuwa eh ubwo rikumva wa muntu ampamagaye ndebye inyuma wa musaza nawe yongera arandeba n'uyu nanye mva kwikiriza yego bashikibe ntiyari bwabanyereke ariko bo bari bakumva bo bari banzi kuko kumva yaje ampamagaranze nanjye ndikiriza ngo yego urukumva ngiye muri make niba nari ndi kuyogwa na mwemu yera nibyo ibintu byose yari yego bigahurirana turaza rero musanga muri wa murongo wa Nyabugogo wa ninjoro bari ku murongo naba brobe nibwo namusuhuje nyene nibwo namubonye mbona uhonja nshatinga nawe niwe kwa kundi nawe arambona ariko nta bintu byinshi twavuganye ako kanya naramusuhuje aguma ku murongo umwana atangira kurira ntangira kumuzembagiza navuganye nawe birambuye mu gitondo cy'uwo munsi narindana naniwe na stress nashinaye kuvugana nawe umaze gucya turavugana ubwo mwese mugiheze cyo giye twabaga kugisoza n'abavandimwe mu nzu yirega ubwo nyine bimaze kugenda gutyo kwese dufata ibaga turazamuka mwese bagenda kujya mu nzu yego tuhageze rero nkanje umuntu warezwe n'amata ikintu cy'ambere nese nkora urumva iby'inzoga sinari mbiza no kujya koza amafanta ntabyo nari nese mfata ijyaga ya gukamisha kuri bya byumva byo bazura ayo ndayazana nyine ndayateka shuhiriza amazi shira muri dushe nk'umushyitsi wanjye aroga tambya rero fata amata uha umwana urebe ko umwana ashobora kunywa amata yanze kunza arashonje nahoze kuri bakuruhuka bakabashobora kurya nicyo nahise nkora muri ako kanya cyane by'amafanta ntabyo natekereje ese ntekereza ijyaga mbonye ni igitaka none se waba ukimubona wese ubona ari wa wundi mwakiriye yego ndetse mbona ariye nise erega none naramubwiye niba ari wowe uriya tuganira ari amafoto akaba ari ayawe uzaze niba atari wowe muzirirwa wenda nkaza ndundi wenda ngo nkaza narabeshyaga wenda kambona aziko yanyimera ntagere kugeme abavandimwe wese babwiye uti uyu ni umuntu nashatse byabaye oya oya ntabwo nari kubikora dufite famire cyane mu basenga ukuntu tubaho baravuga ngo niba ntabwo ugomba kwishyingira icyaba cyose niyo waba udafite inkwano banze bakwicara bakayiterateranya paka bakayibona ndavuga ni mvuga ko ngiye kurongora enise birapfa ndaceceka maze guceceka ubwo
yaraye ubwo bwari bwije hari nkasambiri buracya abandi bajya kwiga noneho ndumva nari ndi guhata ibirayi kugira ngo abandi baze kumva bave ku ishuri basanga noneho ajya koga araza turaganira mbwira byose byose ariko ikintu nabonye kuri je kintu cyose ntazagira kubeshya bari destiny kuko ndabyibuka kiri umwana mutoya muri kinavukiye muri Kongo hari umupfurero twa duturanye yarafite yitwaga Makuba yarafite umugabo umudamu w'umurundi kazi Furaha Furaha urumva ko akunda abana bakina ntabwo bavuga icyo gihe isi yari itaraba mbi batarahinduka bapfurero bakira abana beza noneho uko twakina twagera iwabo wa Furaha akadufata twese akatwuhagira n'abana be mpita mvuga ngo uko bizagenda kose nzashaka umudamu w'umurundi kazi by'umwihariko w'impfubyi nibyo nahise nisetingamo mpamvu nisetinze n'iby'impfubyi ubwo tukiri muri Kongo njye nisetinze ko nzashaka umurundi kazi ariko ntazi uwo ari ko azaba ameze ariko tugeze mu Rwanda kubera mama yari yarasigaye muri Kongo nzana na papa kandi papa yarashatse undi mudamu byanze bikunze umwana utari kumwe nk'uko waba uri kumwe na mama ntangira kubona rero ko umwana w'impfubyi ashobora kubabara mpita nisetingamo rero ati wa mwana w'umurundi shaka agomba kuzaba ari impfubyi nkura gutyo ntacyo nta kindi kimbamo nyine aho nza nje gukontakta no kujya kure no kujya kuri FB nasacinze nyine barundi kuko nashakaga umugeni wowe ujya washakaga umugeni yego ntabwo nagiye just byo kugira gutya gusa nagiye yo nshaka umugeni bya bindi naje rumba nabyisetinzemo ndu mwana w'imyaka 6 tuba muri Kongo nkurira mu Rwanda ariko ibyo byari bikindi noneho maze kubona ko ngomba gutangira gutereta nk'akantu kagasore byabaye ngombwa nyine ko byabindi natekereje ngomba kurambura amaso hahandi natekerezaga i Burundi mpita mbona nyine bampa liste y'abarundi kazi ndareba ntatikinga muri iyi ndamubona none ikintu cyatumye mbona ko emise ngomba gushyiramo imbaraga nkamubona naramubaje ese ni nyine naryo jambo rya mbere namubwiye tumaze kuganira tuntu nabwiye ufite ababyeyi oya papa na mama ntabo ufite oya asanzwe ati wa murundi kazi n'uyu sinzi nanjye uko byagenze sinzi uko byagenze se mvuga ati wa mwana navugaga nzarongora w'umurundi kazi azaba ari impfubyi n'uyu kubera icyo gihe byageze igihe nanjye mbi wacu mva kwa papa njya kuba kwa bene wabo urumva ntabwo narindezwe na famiye yanjye na papa na mama oya ntangiye kurerwa muri famiye nubwo bankundaga ariko numvaga nyine akantu ka mama nkagatekereza nk'umwana utekereza noneho mpita numva ko ngomba kuzashaka umwana w'imfubyi kuko bivanye n'ubuzima nari ndimo nari nakuriyemo numvaga ntashaka umwana uzajya usiteresa twaba tukoroganye gatoya akiruka ajya kwa mama oya numvaga nari narakuze nkiri umwana numvaga nshaka umugeni wa wundi nyine tuzajya twumvikana wumva amarushywa wumva amagorwa nanjye kandi nkamwumva kandi uriya mwana nkavuga ngo kube nta rukundo yigeze nimukunda azabiha agaciro azaba azi ko koko urukundo icyo ari cyo kuko ntabwo yigeze abona umukunda nibyo nuko byageze nanjye nicyo nagendera ngo gusaba umwana w'umwana hanyuma mumaze kuganira abandi bavandimwe bagiye ari wowe musigaye ubwo bukeye kuko aza yageze i Kigali rede yahise ambwira ngo kuwa gatatu nzataha kuwa gatatu kuwa mbere kuwa gatatu
Kuagatatu. Ogo hariko kangahe? Yaje ari kuagatanu niba nibuka neza. Mu byo kuagatanu ndumva ari muri mu weekend kandi nambiye ko nzaza muri weekend. Eh nzaza kuagatandatu. Biba kuagatanu ajya kuri hotel kuagatanu. Kuagatandatu abyukaza. Urumva twari muri weekend. Muri weekend. Noneho yaje muri weekend. Noneho atangira kumbwira ko kuagatatu azasubira Burundi. Ndavuga sawa. Ntacyo namubwiye. Ndavuga umuntu ni impfubyi. Nta papa. Nta mama. Aho yarari ni nkaho ari giho mwirukanishije. Wa mbere yamuteye nda yaramutaye. Ndakora iki? Ndavuga rero burya. Niba ari giho muteje ibibazo. Ndahagarara kigabo mpangane nabyo. Mushakire ahantu inzu mukodeshereza inzu niba ari ukwitegura nitegure ariko sinamwemera ko asubira Burundi adafite aho ari bujye nuko ndagiye nafata amafaranga icyo gihe nari nigaga Uganda icyo gihe twaraje mu ntuze mu tamu yindi mu semester nshaka kugira ngo mbone udufaranga asubireyo y'amafaranga nari maze kubona nagashubije ku ishuri natwashatse nyagura mikoresho byo mubona yego angahe eh byari bihumbi 100 gutyo ni ibindi bihe urumva nawe nari gusubiza ku ishuri ariyo yari menshi kiri yagi eh kuyabona nabaga nageze gutyo okay byari bihumbi 100 ngo mbanda yafashe ndagiye muguriyemo matera muguriyemo amashuka dusafuriya n'udusahani n'umwuko ah umwuko waguze aho twari tugiye ku. Uwo munsi bitewe n'uko twari tugiye twariye ese twariye umukati n'amata umva twaraguze amata aho ka shop kari karaho ngaho kegeranye naho ngaho kuko baba bafite udushop ariko turimo n'amata n'ibiki byose harimo tudomora yego turagenda agenda ngura y'amata n'ibiki ndamubwira rero uzaba mubwiye ngo azaba uyu yatangiye gutekereza ko ngiye kumuta. Tese uyu muntu nzanye ahantu nzanye ahantu atazi atanamenyereye ngo ntagiye kunsiga nari mfite na sisteri twakundanaga nari mfite sisteri kwa data wacu twakundanaga arambwira ati sasa mbonye umukobwa usa gutya uramuzana umusige hano wigendere uza urabona uzaza ukamusanga abandi ntibazamutwara nuko byarangiye mfata decision yo kubana nawe ngo nahise ndara gutyo yego nuko nahise ndara mbonye nuko nahise ndara ariko ba big deal mwishimiye famihitira aterana kendere mwana nuko rero byagenze uwo munsi nyine nahise ndara uwo munsi nyine mba ndashatse haro ukuntu tubyita iwacu umuco wacu bavuga ngo ni ukubombora nuko naboye nuko sasa iwacu amaze kubimenya birabababaza baraterana famile ziraterana baranca umuryango ni gute waboye tutarabuze inkwano tutaratubwiye ngo tugushyigikire bitunanire wabomboye ute ese wako bari ho gukora no kwishingira ni yakocora yes yego yego nyine baranje bamaze kunca ndavuga sawa niba bya ariko byagenze niko byagenze ariko ntabwo umwana wavuye Burundi aje kundeba ehetse undi mwana aho ari bamwirukanye ntabwo nanye ndi bumureke ngo agende gutyo nuko nitamubwira ati niba ruko bimeze hereza iri mbabura yawe fata ya sim card yanje abantu bari basanzwe bazi ndayifata ndayivuna nshyira mu mbabura ndamubwira mperezi yawe nayo ndayifata ndayivuna nshyira mu mbabura ngo ra sim card ebyiri cyashya yego ndamubwira sim card tuzajya tuyiha umuntu tubona dushaka tubona akeneye kutuvugisha koko
nishiramo nimero ye wenyine nabaguma niyanje muri telefone buri wese afite imwe nimero imwe nimero imwe nkahamagara uwo nshaka yego nkahamagara uwo nshaka nuko nyine tubaho gutyo muri ubwo buzima byari ntabwo byari byoroshye byari bigoye urumva abantu babiri nibwo bwa mbere nari ngiye gukodesha sinari nzi gukodesha ibyo ari byo tugiye kubana mu rugo noneho mwisemo wabwo uhise ujya no mu nshingano zo kuba umubyeyi cyane noneho sha turabana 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 ariko kubera kwa gukomereka gahora afite ubwoba ko nzamuta gahora afite ubwoba ngo azansiga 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 naba mvuganye n'umunyeshuri wenda twiganye akumva ari soundi y'umukobwa ya soundinga gikobwa agahita atera hejuru ati uyu nguyu yabonye undarantaye gora nicyo gishyira ibyo wanyuze yego noneho nanjye nkavuga ngo uyu muntu yarakomeretse ndabireba reka umuprove ko ntafite gahunda yo kumuta nuko turabana ubuzima busanzwe n'igishyongereza kakana ke ntangira kugaforuma nkavuga uko biri kose uyu mwana ngomba kumuforuma kumuforuma uko ngiye mubishaka ntangira kumuforuma ntangira kumwigisha icyongereza gutyo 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 mana tanya maze tangiye kukimenya nyina tangiye guho bavuga nyina tangiye tangiye nyina ubona ari umwana utangiye gufata kwa kundi ishaka nise mba muteye inda muteye inda noneho arahurwa ahuzwe nkajya nzana nkasanga amasabune naguze yo koga ngenzi ko ahumura we yamunuke yayataye iyo situation ntayo nzi ari we ntiyagize nyirasenge ngo amuhanure ko bubaka urugo cyaza bibatse urugo numva bamufata bashangazi bakabaganirira uko bizagenda ntawe yabonye iyo chance ntayo yagize nanjye nta muntu wambwiye ngo se mu rugo uzitwara gutya nahise nkora ibintu birimo kimeza ndavuga reka njye mbikora uko mbyumva sawa nasanga yabitaye simbitindeho oya nkabyihorera nabona atanshaka nkabyihorera ahubwo njye nkamuhakiye nkamwitaho havuga tubyanze bikunze afite ikibazo kuko nanjye nari nzi ukuntu nakuze ariko kubera uko ukuntu narakuze byatumye mba mukuru ewana nkuru mburagihe kabisa kuko ahantu habaga hicaye abana sinahicaraga oya nabaga nicaye ahantu hari abakecuru urugo rwa mukecuru n'abasaza nkajya kubicara iruhande nkabaganiriza niba ara bari Rwanda hankababaza nyine mbabaza stories za kera ko babagaho mbese gutyo yego noneho bituma muri gihe biranyubaka uravuba vuba imyaka itaragera ibyo byose rero twacagamo nabihandoringaga nk'umuntu mukuru ariwe ntakomereke sometimes agafata ibaga niba duhuye akabona turaganiriye turasetse uri igitsina gore kandi ubwo n'abana twabaga twarigaje agahita afunga baga ngo ati uyu mugabo nta ati niba ari uku nguku ati ntaho navuye ntaho nagiye kandi ati ariko tuza ati tuza mwese uragiye ati uragiye karibu urajya he ko ntabirenze aba ni abantu twiganye urabibona ko twiganye rero wibirakariramo ntabwo nakubabaza kandi nta nubwo ndi ikirara mu buzima bwanjye sinakuze ndi ikirara ntabwo rero ngiye kwiga uburara aho nshakiye nagushatse ngukunda kandi urabibona rero wirakara ngo kubera ngo ubonye mvugana n'umuntu oya ntabwo niganye n'abahungu gusa ntabwo niganye n'abakobwa gusa twari tuvanze niba twari tuvanze rero abo bantu bose uzatugeraho uzamwakire nk'inshuti ntuzamubone nubona ari igitsina gore ngo dutekereza ko ari umuntu tugiye guteretana yego muri icyo gihe rero sha byageze igihe
wa mwana amaze amaze ubona amaze amaze kumera nkukura aza kurwara ndamubwira ariko ibimukora na makosa nari macyuwa cyane ibimukora na makosa ukwiye kubwira papa w'umwana niba ari muri Kigali koko kuko niyo information nafataga akadusura akamenya huba akamenya umwana wahwari ejo nejo bundi yashaka gusura umwana we ari free umwana ntacyaha yakoze umwana ntakwiye kuba victim yanyu papa na mama ko mutarabanye nta umwana agomba kubizira mufungure anazajya ashaka ajyaza amusure areba umwana we nje ntacyo bintwaye bana yanjye barakuze eh narakuze cyane kandi n'ubu byaranyubatse noneho ndambwiye aho kugira ngo umwana azagire ikibazo umwana yararwaye ntubibwire papa we akazarinda agira ikibazo ntabwo ari byo sabarambira ngo araza kumuhamagara njya mu kazi ngiye mu kazi aramubwira sasa ngwire umwana umwana wawe ararwaye ejo atazaba ikibazo ugasanga ngo ntibakubwiye araza aje barahura bamaze guhura undi kwa aherekeje undi agiye gutaha papa umwana aravuga ati ariko fata amafaranga gurira umwana juice eh ku gashop gutyo batambuka bari kumuhanda ndaje amuhu aha se w'umwana umwana undi nawe ajya kugura ya juice koko aje asanga undi yafashe moto yagi no niko byagenze noneho ahita tumutwe atumutwe noneho biba bibi nkajya mva ku kazi nkasanga ari kurira kandi ugatwita inda nkuru ndavuga rero ibintu ntabwo byoroshye nuko nahise nshyiraho polisi yo kumushakisha Interpol mu kumushakisha baje gusanga banza yarabanje kuba nko wihishahishamo ariko nzakumva ko yagiye atakiri mu Rwanda yewe ndamubwira rero umwana yatwawe nase kandi nakagize ikibazo yashimuswe n'undi muntu cyanze bikunze se nawe aramukunda reka tumushake twitonze bitabaye ibyo uraza gusanga umwana utamubonye niyo ndutwite ivemo tubure uwo dufite tubure n'uwo twatugiye kubona tubure byose cyakora aranyumva aranyumva turagenda turakora twebwe dukora ibyo dushoboye turamubura muri kwa kwezi yahisa kubyaramo ndetse ubanza ari muri icyo cyumweru yahisa byara ntangira nyine kwita ku mubyeyi wabyaye mu ruhinja yego nyuma y'icyo gihe nza kumubona umwana wacu ageze mu mezi atanu yego tumenya ko ari muri Kenya tambwiye ati ntacyo bitwaye niba umwana ari muri Kenya njye azazera mu Rwanda azadusura ubwo n'uwacu urumva bimaze kugera mu mezi atanu mu rugo baranciye batangira gutekereza bakambwira ngo ese ntuzanatwereka umwana nkibaza ndere ku mwana nde ndio muryango waricaye ukanca ndabereka umwana gute ndamwereka nti yego ako buri areka nkubwira ikintu nabonye iyo abantu ari imfura bari imfura n'ubundi baricaye nyine barareba ati none se ni umwana byaragenze gutyo finale bizagenda gute nitumwanga tuba dukoze tumufashije iki barampamagara bangarura mu muryango avuga ati he tinuye umugore washatse ati tahugura umugabo twebwe twumvaga ko bwari uburara nyine bw'abana twumva wenda ko washobora kuba ashatse umugore ukuruta yakubeshye ntabwo
twari tozi ko ari umuhungana barangarukira bagarutse nanjye nongera ngaruka mu rugo mpita mfata umwana tujya kumwerekana mu rugo tumaze kumwerekana ubwo nyine ubuzima bwari bwongeye bugarutse nawe i Burundi demir 15 ese abibyago ya ntuzi ya kudeta yabaye cyo ndamubwira atariko numvise ku makuru kuri BBC ko iwanyu habaye ibibazo wavugishije famiye yawe ukabwira nti bazanye mu nkambi bakaza mu rugo nuko ahamagara direct buri nti bazakubeshya bavandimwe bari abavandimwe ntiwumve ngo byari byagize gute ngo bari bashwanye nibwo yahise atekereza cyane nta nambwira rero bahamagare bahamagare baze nta mpamvu yuko abantu bajya mu nkambi kandi turi hano baraza umupapa ahita azana abana be ariko abazanye nahise nese mbona ari umupapa mwiza umupapa mwiza uri kuru wumva ubona kiri umujene ikintu cya mbere nahise niga ko madamu yarambwiraga ngo uwo mupapa n'umupapa ukunda famile ye uri serious nanjye nkimubona bitewe n'uko tuganiriye n'ukuntu numva ibitekerezo afite ndetse numva ari umupapa ukunda umuryango sawa nanjye ngomba gukunda famile yanjye nk'uyu mupapa yego ubundi turaganira haransaba imbabazi arambwiye ati mbonye ntabwo twamwirukanye tuzi ko ari uko byari kugenda kumvaga ko ari imico mibi tugira ngo tunamukanye ntitwashaka kumwirukana byabaye nyine by'umwana nawe urumva wakomeretse wakoze gutyo akantu kose karamubabaza ahita aragenda ariko twe twari tuzi ko duhana umwana ngo atongera kubyarira mu rugo ntabwo twabikoze kuko dushaka kumwirukana mpita nabwira ati sese bisanzwe guhana umwana urera ufite responsabilities uzabazwa ni ihame kandi nta cyaha mwakoze nta cyaha bari barakoze ntacyo noneho rero nyine famiye zirongera zirahura yaba iwabo arongera yisanze mu famire nanjye iwacu nisanze mu famire tutangira kwinjoyinga sasa ubuzima bwo kubaho ufite noneho famire yego ubuzima burongera buraryoha yego ubwo arashize igihe kingana iki arashize urumva we yantanze kwinjoyinga famire yawe we nyine we urumva bya twashakanye 2014 2015 we bahita baba baza bahita barahura yego urumva nje ntaremererwa kujya iwacu yego this ariko nanjye nkisanga nkisanzura kuri ya famire ye yego kubera yara afite muramuri kuru cyane kandi umupapa w'umwana mwiza yego yazi kigara kampamagara mbonye uri hehe tukakiringa tukinjoyinga hamwe ukabona nyine ko ari famire nziza ari umuryango ukunda abantu yego byatumye nanjye ntaba mu bwigunge ndavuga uko biri kose mfite baramubanje mfite famire aho iwacu bafunguriye amarembo yahise aba amata byaye amavuta yego yahise aba amata byaye amavuta ndongera nyine ninjoyinga mu rugo baransura mera neza nabyara bakaza kuduhemba gutyo mbese ibintu birongera turishima ubuzima bumaze gukomeza bumaze kuza biza kuba ngombwa ko wa mwana noneho aza mu Rwanda hari dosiye bari bari kumukurikiranira yo kujya hanze yego kandi urumva nta kintu cyashoboka nyina adahari iminsi atangira kubyanga atambwira hoya tujye tuba abantu bakuru turebe inyungu z'abacu yego ntabwo uri nudasinyira umwana ntabwo ubuhimye umwana ntabwo uri buhimye se ayimini urabuhimye umwana umwana abonye opportunity yo kujya hanze noneho mu gihugu nka kiriya nakura kumva ko wamubujije ayo mahirwe sintekereza ko azakubabarira ahubwo nti utitaye ngo byagenze gute turi abantu niba turi abantu rero ibintu byose birashika
genda uhure n'abafite umwana musurane nyumara gusurana umwana kubone naho umubone hanyuma wozuze process zose umwana yigire hanze nyina banza kutabyumva da genda bimwumvisha gahoro gahoro agira harabyumva arakorera umwana andarigendera ndamubwira ati uyu niwe mugisha ufite no mubana se ise ntacyo muhimyeho wa mwana azaba asafarinze ntari kumwe na se nanakura akaba umugabo bizamubaza ko hari chance wa mubujije ariko numureka kigendera aragenda ziga neza hari amashuri ameze neza imyigire yaho siyo yacu ubuzima umwana yagira sibwo bwa gina so reka umwana rero yigendere nabo umugabo ashobora kuzavuga ati ariko mama ari muri Afrika reka nje kumureba aza kureba yarabaye umugabo munahure niba yakuviramo umugisha cyangwa yakumenya nk'umubyeyi akumenye nk'umubyeyi ariko ari umugabo n'umugomisha hase agakura gutyo nyina turagoringa turagoringa ntagire n'icyo ageraho urumva ubundi bwo yazagufasha ikindi yabo umugabo nawe nta n'ikintu uzabumufashije ese tavuga ati twa mugabe byari kumbwira nibyo nyine abigira gutyo tubyara umwana wa kabiri niwe wuriya wabonye nuko byagenze mbese urugo rurakomera nyine tuba abantu basanzwe nyine natwe turatura nk'abandi nyuma byaje kuza umwigeze mukora ubukwe buri nyuma oya bibi ntiyari gukunda no mu rugo barabinsabye ati warebye ukuntu ubigenza byabana ngombwa tugakwa tukabakorera ubukwe namwe mbyirukaho birananira umurenge twajyayo nge nkaba n'ibyanjye wowe bakanga kudusezeranya ko ari umunyamahanga bakadutuma muri imbasi y'Abarundi muri imbasi twagere ngo gi Burundi Burundi ukuntu byari bimeze ntabwo byari byoroshye cyo gihe situation ntabwo yari nziza cyane ndabwira urajyayo utoya okay reka dutegereze igihe cy'Imana nikigera tuzasezerana uko byagatinze igihe kiza kugera sinzi ngo navuga ngo namahirwe cyangwa n'ubushake bw'Imana n'ubushake bw'Imana bukometanye n'amahirwe turasezerana mu mategeko yego yego tumaze gusezerana ubwo nyine twa tubaye family yuzuye family imaze kuzura nyine ubwo dutegereje ya bibi bibi aho kwambwira ko mushatse mwa ikora mugahita muyihuze n'imyaka 10 oya uzi ikintu nke kintu ushaka nzayikora nambariwe n'abahungu banje urindire ko bazakura ntegereje ko bazakura oya ndakwikira oya ndi ko bizagenda igihe bazaba bamaze kuba ari abana banyambarira yego umwe araha n'undi araha hariya sinabanye baba bari imbere aho niho bazanyambarira abari batoye ni barari imbere ushaka babari batoye abari batoye babari nk'uyu nguyu abari nk'uyu oya azi ibyo barimo bari bajugunya indabo batazi oriya yabyica ya bitasa kiruka ya natu jabirije ureba turi mu kiganiro uriya yabyica byose yego nicyo yego nimbona abana banjye amaze kuba abana amaze kugira nk'umukuru wamaze kuba mukuru niba mwana uha briefings zose akazikurikiza uko azimuhaye n'uyo namara kugera nk'imyaka 5 ubwo mukuru wazaba agize 11 icyo gihe nzabikora muzamumeze neza ibintu byose biri kuri gahunda ibintu byose biri ku murongo oya nibyo icyo gihe kuko nimba waratinze wagombye kubikora nyine ukamarira nkamarira kabisa turahari tuzabashyigikira murakoze cyane rwose ibindi bibazo rero ibindi bibazo nshimiza kubikubaza ariko nise yagaruka nitwagiye kuguha ikaze twari tumaze akanya tutarimo kukumva nyuma y'ibintu byose mbonye amaze kutubwira urwo rugendo rwose mwanyuranyemo ni nk'aho ari ikibazo cyane bagiye kubabaza mbonye wamusobanura nk'umugabo mbese nk'uko nabivuze ikiganiro gitangira
kumva umuntu washatse kumfasha atanze ngo niki byanze byaranze ko niga tukabana mfite umwana utaruwe nawe ushire mu mwanya wanjye umva umugabo nk'iki kintu wamukorera yarenze nuko yego n'umugabo w'intwari w'imfura cyane Shaka mvuze neza mwa. Niba gutera koko. Niyo muto. Niza ko jya cyo akaka gutera n'ubundi. Afite umugore mwiza nawe. Urakoze cyane. Pe sinavugisha. Ije nabivugiye. Wabivuze cyane. Ariko ntabizi. Nawe rebe umuntu narebye nkahita mvuga ati n'uyu. Ni mwiza yinise. Ise ni mwiza. Oh. Umva ibindi bibazo nzabibaza ikindi gihe. Kuko bwatangiye kwira ndese harimo ariko ni tayari natwe kabisa yego nari mfite utubazo twinshi cyane nubaga nifuza kubabaza ariko nyine ibyo mwatuganije nabyo ni ingenzi kandi ni byiza hari abantu benshi bajya ijambo rimwe nda ku bantu batekereza yuko iyo abantu bahuye abantu badashaka kumenyana kuri ku mbuga nkoranyambaga ngo bubakurwo kandi rurambe buri muntu wese ikintu yababwira cyangwa se ko gutinda mu rukundo aricyo gituma wenda urugo rubasha kuramba simbizi kuno muri bubivuge wenda mu magambo makeya buri wese ikintu mwabwira abantu nkabo ngabo ni sinabanze abo bantu wababwira iki aba kukumva ko abantu bahuriye kuri Facebook bitagira yaba kuri Facebook yaba kuri WhatsApp aho bahurira hose badasanzwe baziranye ikintu navuga hari ababikora ariko ntibibahire ahubwo kireka abantu bose bahuye mu rugo ryo bagahura n'umugabo ameze nka mbonye byabahira ariko ubikoze ugahura n'umwakugahura n'umugabo utameze nka mbonye byakuvuna byakubara igihe mwahura ntibiguhire kuko abantu baratandukanye kumva ko nkanjye wanari ndi n'imfubyi n'amahirwe nagize mu buzima nje cyo nabivugaho icyambere nabwira abantu ntabwo wakwiga umuntu ngo umumenye bya bintu byo kuvuga ngo tunzabana n'uwo tuziranye ngo turaziranye ntabwo wamenye umuntu ibintu byose bako mugambi w'Imana iki Imana yakuvuzeho niyo wako icyo wakora cyose ntiwakirenga yego umuntu mwahura musanzwe muhura cyangwa umwana nakuranye urugo rukabananira tujya tubibona umuntu mwahurira kuri arete ya basi umuntu mwahurira ku cyake umuntu mwahurira kuri fibi umuntu uwawe ahantu hose mwahahurira bipfa kuba biri mu mugambi w'Imana yego byakunda wakoze cyane namwe murakoze igisubizo ndibaza yuko abantu bajya bibaza ibibazo nk'ibyo ngibyo hari abantu bazi ko kurambana kugira ngo abantu bagire urugo rwiza kuko mu bigaragara mu byo tubona mu bitugaragarira mugaragara nk'abantu bafite urugo rwiza cyane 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 shyiraho cyane sinzi rero n'ibyo kubishyira yashyiramo cyane wigira doubt wigira doubt rwose ntabwo mushaka kumara imyaka 10 mukimeze gutya mukimeze nk'aho umuntu abakekera umwaka umwe imyaka 20 oya nta nababizi ko tumaze icyo gihe abantu bose baba bishidikanye aho yanga se abantu bahora ari bahora abashiri bazi ko ari muzakomeze gutyo nyagasana akomeza bubakire akomeza abahe byiza byose umuntu aba yifuza kugera mu rugo n'ukuri nyagasana akomeza bibaye kandi mwakoze cyane kudusangiza inkuru ya nyirukundo iraryoshye kuyumva ntabwo umuntu abihaga wumva nyine utasoma abana bari babyumvaga twari ntabato cyane icyo gihe mwari bukiri nabato reba nawe ubundi nibwo twakabaye tujya gushaka none dufite abahungu tungana mwari bato beza nyagasana bakomezerereze rero urukundo nizere yuko n'ikindi gihe nitubakenera n'ukuri muzatwemera tukaganira ibibazo byanjye ntababajije nkazabibabaza icyo gihe shaka ari buturahari rwose hari na byinshi se ni byinshi ni byinshi atarakubwira kwinjira mu rugo uko nafuhaga yabimubwiye yuko twese n'umugenzi ayabwiye aho bita kigana cyo kuzagikora ukaduha ukaduha naramugoye byo
waramugoye ariko birumvikana ntabwo mwari muziranye kandi nubwo ari ubuzima bushyashya buri wese atangiye mwakoze cyane no kubana natwe Imana ikomeze ibarinde ibahe umugisha dushimira n'abari badukurikiye kupfa yabo ntimwayikunze abayibonye ku nshuro ya mbere ndabizi ko ariho n'abazongera bakagisubiramo kandi barakibonye barabonye n'ubundi inkuru y'urukundo rwanyu mwakoze cyane rero murakoze namwe bye bye.